umukino wagenze neza du début à la fin ndashima imana cyane kubera ko abasore bafite ubwitange bafite ubushake yewe ndashima imana yabashoboje cya kabiri nuko muri situation ya match twari dufite match nziza twakoze match nziza ku buryo hari za situation zabayeho nziza cyane cyane no mu gice cya mbere no mu gice cya kabiri ni match yari nziza yari ekilibre ku buryo urebye situation twabonye twashobora gutsinda ikibazo ni c'est vrai quoi que c'est gité wa kirikare urebye na sur le plan psychologique ntabwo tumeze neza byatugabanije imbaraga ariko abasore bakomeje kurwana bakomeje kuguhatana kugira ngo tushobore gutsinda urebye n'uburyo twakinaga byadufashaga kugerageza kubona uburyo bwo gutsindamo kuko abo offensive twari dufite benshi cyane urebye twari dufite abataka barenze bane ku buryo byashoboka ko iyi match n'umunsi twayitsinda ariko ubushake bari bafite ubwitange bagize nibyo byadufashije no kubona ibyo mutarimo ya football ni ibintu byinshi cyane football ni hari mu kibuga hari umuntu hanze y'ikibuga niho akompanya niyo nabwiye ni sur le plan psychologique ntabwo twari tumeze neza icyo gihe rero iyo utameze neza hari byinshi ushobora gutegura umuntu fiziki murabona ko dukoresha abakinnyi 11 gusa mu mpuzo muri match kandi bagatenda ku jusqu'à la fin numva ko fiziki mwameze neza sur le plan tactique bari bameze neza sur le plan technique ngira ngo wabonye ko bashobora kugera bano ku buryo bashobora kuyivana inyuma ukayigeza imbere ariko kugira ngo utegure psikoloji mu muntu hari ibindi bikurikiraho icyo gihe rero iyo bidahari biragorana rero nibaza ko ibintu byose babikeneye kugira ngo izo aspects zose kugira ngo zidufashe kwitwara neza rero nibaza ko mu bihe biri imbere tuzagerageza kuba twabona ibyangombwa byose byatuma dushobora gukina match nk'izi turepeta situation nk'izi muri match byinshi bivugwa muri media ngira ngo murabizi kiriya muntu abashaka za views iyo ushaka views rero uvuga ibyo ushatse kugira ngo ubone izo views rero njyewe nta kenshi ntabwo mbiha agaciro ariko petete mpa agaciro umwuga mukora ariko ibyo umuntu akora avuga ntabwo mbiha agaciro cyane rero kandi niyo byaba nta kibazo mbibona kabisa kuko uva hano ukajya ahandi sinabo ndi uwa mbere cyangwa sinabo ndi uwa nyuma rero wasanga ahubwo ibyiza biri imbere cyane kurenza n'ibyo ndimo uno munsi rero nta niyo mpamvu nkubwira sinkubwira ko bitanaba byanaba kuko umutoza utafite resulta ashobora no kwirukana ariko ntabwo binshyireho igitutu kubera ko resulta zigiye uzifabrika ntabwo zigura ndazitegura nkazikorera ariko ntabwo zigura niko ngiye ndi kubitekereza kandi mvuye icyo nzi cyo nizeye byo nkora kuko mbikora n'umutima mugiye wose ntabwo nta na kimwe ngiye njenjekera mu byo nkora nta kindi namubwiye atuze gusa ntiyihute kugenda gusa nicyo namubwiye ko musa arebe afokasinge cyane kuri bano ku neza uko yareba umuhuza mu mataka ibyo ari gukora ariko ibindi byose mwabibonye namwe ngo muzabigiraho komante ku neza uko ugenda gukora mwe ngira ngo muri mye pozisiyone kuresha agiye uri ku kibuga mwe ishobora kuba ari intuza nziza ishobora kuba ari busi cyangwa depari nziza kuri situasiyo turimo ariko gukina na APR cyangwa gukina n'indi kipe yose ni amanota atatu ntabwo ndeba ngo ni uko ari APR cyangwa intuza ishoboye kubona amanota no mu zindi kipe zagiye zidutsinda byaba ari byiza ariko ngira ngo habayemo n'amahirwe petete twari no gutsinda ibirenze kimwe cyangwa bakanadutsinda ngiye nibaza ko ni umukino kandi tugomba gukomeza gutegura kugira ngo dushobore gutsinda n'izindi kipe zitari APR gusa sinzi byo pete nshobora kubyanariza mu bundi buryo ntabwo nabyanariza gutyo sinzi ni kesi buriya hari ibintu ubona ukabijera a l'interne kurusha uko wagenda ubwo petete nimara kubijera nzagushaka tuzabivuganaho nta kibazo.